Ndeba hirya nkareba hino sinabona wandengera keretse wowe gusa Yesu wemeye kunyitangira samagambe bihamya birahari ibyo nkorera byose mana genda mbivivura. Yes, reka nongere nguhe ikaze nkwifuriza gukomeza kugubwa neza wamaze guhitamo kwagura umuryango mugari wa Kigali 500 TV amahoro umugisha bituruka kuri Nyagasani nibyo nkomeje kukwifuriza anje nk'ibisanzwe kuri mikoro za Kigali 500 TV of course ndi Hassan nyawe ngira ngo murabimenyereye ko mbagezaho gahunda zitandukanye nkabagezaho ibiganiro bitandukanye hirya no hino nkabagira imuzi n'imuzingo nkabagezaho buri kimwe cyose na sezeranyije kugera aho mutageze kugira ngo mbashe kubamenyera niki kihishe yo niki gihari ngira ngo murabibona rero kuri uyu munsi ko ndi kumwe n'umwana muto kuri kamera za Kigali 500 TV n'umwana muto ya cyane tugiye gutangirana nawe yibwira abakurikiye kamera za Kigali 500 TV ni mwana ki yaje kutwibwira amazina anatubwire impamvu ari hano kuri kamera za Kigali 500 TV wiriwe neza. Mwiriwe neza. Amakuru ni meza. Umeze neza? Yego. Amazina yawe? Amazina nitwa Iratuze Merize. Iratuze Merize. Yes. Merize uragaragara kuri muto afite imyaka ingahe? 16. 16. Yego. Oh, Merize hano nkunda kwakira abantu bamwe bafite impano. Ese nawe urimo bafite impano? Yego. Ufite iyi impano Merize? Ufite impano yo kuririmba. Uraririmba? Uririmba iyihe njyana? Gospel. Gospel. Oh, uririmba indirimbo zawe cyangwa uririmba indirimbo z'abandi? Indirimbo zanjye. Indirimbo zawe? Yes. Ku myaka 16 ufite indirimbo zawe? Yego. Wiyandikira cyangwa bakwandikira? Ndiyandikira. Wiyandikira? Yego. Okay. Tudatinze rero twagiye ku ndirimbo ya mbere. Indirimbo zanjye. Mu ndirimbo zawe. Humura ibyo bakuvuga siko bizasohora barayavuze umwaka urarangira ugeze munsi uzaguhitana izere iyaguhamagaye iracyariho iratabara bose bakabimenya amagambo yashirivuga bakakugarutsira. Wow, ufite ijwi ryiza. Murakoze. Iyo ndirimbo yitwa ngo iki? Iratabara. Iratabara. Wayanditse ukurikije iki? Nayanditse nkurikije uko mbona abantu bamwe na bamwe abantu bavuga abandi nkabona bidakwiye. Yego. Mpitanyandika nyine. Oh, ufite indirimbo zingahe? Mfite indirimbo esheshatu. Twagiye ku ndirimbo ya kabiri. Mfite impamvu yo gushima. Mfite impamvu yo gushima. Wanyikorere imitwaro nta kiguzi natanze wampaye agakiza ungarurira icyizere Yesu wenda gushimye Yesu wenda gushimye wanyujuje ibyishimo mu cyimbo cy'umubabaro. Wow. Iyo ndirimbo ni yawe ni ya kabiri yitwa ngo iki yo? Yesu ndagushimye. Yesu ndagushimye. Je watangiye kuririmba ryari wabitangiye ryari wabikomoye kuki kugira ngo utangire kuririmba? Natangiye kuririmba natangiye kubyitoza nkiri umwana mutoya numvaga abandi baririmba ndi no muri korali narabikundaga. Uri muri korali wabaga muri korali? Muri korali y'abana. Oh, yitwaga ngo ni yari y'abana gusa? Y'umunezero. Y'umunezero. Ni ku ruhe rusengero usengeraho? Kuri ADPR. Usengera muri ADPR? Yego. Ukiri muri iyo korali rero warabikundaga? Ntabwo ubu ari ikirimo? Nagiye mu y'urubyiruko. Wow, wagiye hejuru. Yego. Muri korali wabagamo y'abana, turirimbiraho akantu gatoya mu ndirimbo mwaririmbaga? Muri korali y'abana. Muri iyo korali ya mbere y'abana warurimo? Reka nshimire Uwiteka Imana kuko yanyitangiye
nubwo na rigeze mu makuba yanyeretse imbaraga. Wow, iyo yarimo mu ndirimbo mwadirimbaga uri muri korali y'abana. Yego. Wow, wagiye mu y'urubyiruko rero? Yego. Ah. Ni wowe dirisha wa bose cyangwa uraririmba gusa bisanzwe? Ndi umuririmbyi bisanzwe ariko mfatikanya na dirijante. Mfatikanya na dirijante. Tugiye kwinjira muri iyo korali rero y'urubyiruko, uturirimbira akantu gatoya. Ushimwe Mana wangiriye neza, nari nkwiriye kuzarimbuka, kubw'imbabazi zawe ugira ibambe, uramanuka ungeraho. Ubu niyo korali iri mu ndirimbo ya korali y'urubyiruko. Ubu niba nabyumvise bakumva ko iyo ndirimbo bayizi. Wow. Uriga? Yego. Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatatu. Mu wa gatatu, primaire? Secondaire. Wow. Ubu se ku ishuri barabizi ko uri umuhanzi? Eh, barabizi. Hari igihe kijya kigera nyine tukajya muri talenti. Yeah. Buri wese akagaragaza impano ye. Ujye uzigaragaza bakabona ko ushoboye. Yego. Wow. Wiga ku kihe kigo? GS Kimbazi. Oh. Hejuru hahandi hejuru neza ku muhanda. Wow. Ubu barabizi neza, barabimenye ko Merize ari umuntu w'umuhanzi. Merize, kugira ngo twe kubeshya abantu, tugiye kwinjira mu yindi ndirimbo yawe ya gatatu uturirimbireho. Ujya kuririmba yitwa gute? Ngiye kuririmba akwiye gushimwa. Akwiye gushimwa. Twagiye. Ajya akora ibitangaza, nta dukoza isoni akatwubahisha. Ndabivuga nk'umutangabuhamya, ibyo yankoreye birenze ubwenge bwanjye. Wibutsa yagukuye nakugejeje, ibyo yakoze nibyo byari bikomeye kuruta ibiri imbere. Akwiye amashimwe, akwiye icyubahiro, wowe mwizere na warakuzi. Merize, uririmba neza cyane, reka mbikubwire. Murakoze. Kandi birimo neza. Indirimbo zawe, hari indirimbo n'imwe urashyira hanze? Ujya uteganya kuzashyira hanze? Imana ni ibinshoboza. Imana ni ibigushoboza. Uracyari mutoya kandi izabigushoboza kugira ngo indirimbo zawe zigere hanze. Ufite ababyeyi bombi? Yego. Barabigushyigikiramo kuririmba cyangwa? Barabinshyigikira cyane. Nabo barasenga se? Musenga muri ADEPR mwese? Yego. Ari mama na papa ninde ugushyigikira cyane? Bose baranshyigikira. Bose baragushyigikira. Ngaho tubwire rero, iyo wiciye mu rugo ujya ufata umwanya wo kubaririmbira se cyangwa murafatanye? Iyo turi muri wikendi ndicara, twicara muri salo nkabaririmbira, aho bumva bitameze neza bakankosoramo. Bakagukosora. Hari undi muntu mu rugo iwanyu uzi kuririmba? Yego. Ninde? Musaza wanjye mutoya. Mutoya kuri wowe? Ni bucura bwacu, afite imyaka itandatu. Warabizi kuririmba neza? Yego. Ariko we nta ndirimbo zo afite? Mbese ajya kuvuga ati ibi ngibi wabikoze nabi cyangwa byagenze gute? Ajya namfasha. Ajya nagufasha kuririmba. Kubera Imana rero wizere ko ibintu byose bizakunda kandi bigashoboka, indirimbo zawe zimwe zikajya hanze, abantu bakazumva. Ujya ufata umwanya ku munsi wo kujya gusenga, bakaba baguha umwanya mu rusengero ukaririmba? Yego. Ukaziririmba indirimbo zawe? Ni nde muntu w'iwanyu ugufasha mu kwandika? Ni wowe wenyine ubyifashamo wenyine? Njye ndifasha gusa. Ubifatanya ute n'ishuri? Muri wikendi kwa gatandatu mfata umwanya wo gukora indirimbo, hanyuma ku cyumweru mfata umwanya wo gusubira mu masomo. Ugafata umwanya wo gusubira mu masomo? Yego. Wow. Tugiye kuririmba indi ndirimbo imwe gusa, hanyuma ngira ikindi nkubwira. Wambwiye ko ufite nyinshi, nayo twagiye rero, tugiye ku ndirimbo ya kane yawe. Okay, twagiye. Yanyambuye umwambaro wansebyaga, anyambika uw'icyubahiro, ndabimushimira. Kuba ndiho mbikesha Yesu, si amafaranga, reka si n'amashuri. Reka kwiheba, Yesu aracyariho, ajya ahindura amateka, ahari amarira akahindura umunezero. Wow. Emirize, hari indirimbo yo mu gitabo waba uzi? Yego.
turirimbireho gatoya twumve. Nishimiye ko data watwese yandikishije iby'urukundo rwe mu byizima yavuze byose nakiruta icyo uko Yesu ankunda nishimiye ko Yesu ankunda arankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Ikigo cyawe mwarimu ukwigisha yitwa nde? Mwarimu unyigisha yitwa Nyandwi. Yitwa Nyandwi. Yes. Aha, noneho mu ndirimbo ufite cyangwa se indi ndirimbo yose ugiye kumva wumva ufite hafi yawe kuri mwarimu wawe n'abanyeshuri mwigana ndetse muri rusange ikigo cyose wigaho ugiye kukaririmba ukabatuye? Ndabaririmbira ku ndirimbo ya Israheli mbonye yitwa Icyamba. Okay, twagiye bumve kuri abantu bose biga kwa kira kigo bumve kuyibatuye. Yes. Okay, twagiye. Yesu ni nkoni yanjye ngenderaho ni cyambu gikomeye nambukiraho. Yesu ni nkoni yanjye ngenderaho ni cyambu gikomeye nambukiraho. Wow. Mbere y'uko dusoza ikiganiro akaririmbo kamwe ugiye gutura famiye yawe? Karirimbo ngiye gutura famiye yanjye yego ni indirimbo ya Niyo Bosco nari ne Gahongayire. Wow. Twagiye. Namenye ko hari izindi mbaraga hejuru y'izo tubayemo namenye ko hari ubundi buzima hejuru y'ubwo tubona tubona isi bivuga yego tukabura izindi zihakana n'ibihe birazuba cyane n'imira bikazumvira kandi nyiri izo mbaraga niwe wanzuye ko kandi nyiri izo mbaraga niwe wanzuye ko nategetsewe kubaho no mu gicucu cy'urupfu no ku gitanda cy'amahwa ndaryama nkizigura. Turashoje ikiganiro, ni iki wabwira abari buze kukubona kuri Kigali 500 TV cyangwa se abari buze kukumva muri rusange? Ikintu nababwira nk'abana bafite impano ntibagacike intege cyangwa se ngo bumve ko ntacyo bashoboye bo bajye bizera Imana ko byose ari ibikora kuko umuntu ajya kugera hejuru ari Imana byose ibikoze. Mu ndirimbo zawe zose ufite kwa resha eshatu ugize amahirwe yo gusohora indirimbo ni iyihe ndirimbo waheraho ugashyira hanze? Nabanza Iratabara. Iratabara akantu gatoya kanyuma dusoza kuri Iratabara. Akantu gatoya ndaririmba igitero cya kabiri cya mbere nari nakiririmbye. Twagiye. Penina yarayavuze ariko hanani yacitse intege komera wicike intege iyo mwijuri tubereye maso Iratabara bose bakabimenya amagambo yashirivuga bakakugarukira. Wow, reka tugushimire urakoze cyane kandi ugire ibihe byiza amahirwe masa kandi wizere ko ibyo ukeneye byose bizagerwaho. Namwe murakoze. Sawa, bye. Yes.